Ndabyemeje, ariko ikibazo ubu nsigaranye, ntabwo nzi niba agiye ku mugabo cyangwa agiye gutorongera. None umwana wanjye yaba indaya, ko nzi ko yari isugi? Twari twaramwobohereje mu rubohero akajyayo, ntiwabimugireho inama? Cyangwa abaye nk'abakecuru b'iki gihe, niyo mpamvu umugabo atigeze amukunda? Dore, dore, dore! Wigeze umwigisha imyeyo icyo ari cyo? Wigeze umwigisha guca imyonga, akubure, amenye isuku yo mu rugo, amenya gusasa? Ibibazo, yene nyiramiburo w'ibibazo. Kandi ntumbi z'ibyana na nyina ndetse na nyirakuru Nyirakimote! Nyirakimote! Ah, karamezwe amacumu. Ngwino hano wantumbi. Aho ubu ngewe urabona aho nahereye nita kuri uru rugo rwanyu, nita kuri uru rugo rwanyu, mumubona nazasaza ndi uwuhe? Eh? Ariko ubu wumva, mugabo mwiza, igihe uba wahereye utuka umuntu kubera iki? Mutuka se wari bwawe? Narakubwiye ngo ujye ubyara abahungu gusa muri uru rugo, wanze kunyumva no kunyumvira. Ariko Uragenda. Ariko uwo mugabo mwiza, uba ubona njyewe nitera inda z'abahungu? Inda z'abahungu, inda z'abahungu, mama. Ndakubwiye ngo uyu munsi ibi bintu byawe birasubirwamo. Ibintu byawe n'abakobwa bawe n'abuzukuru bawe, ahangaha ni iwanjye, hano kwa mwenyewe Tete Vide Kanyota. Ubundi ujya umenya ko ndi Tete Vide Kanyota? Iyi mpeta ntabwo waba wayinyambitse muri 30, ntabwo nkiyambaye, ko ntigeze mpirahira kuguca inyuma, ngo nigere mpirahira kugutera inda, wirwe ku gasozi urera ibinyendaro cyangwa bya bindi ababyeyi ba kera batagira imico bitaga ngo abana ni ibinyendaro. Nta mwana w'ikinyendaro, umwana ni umwana. Ariko wowe n'uriya mukobwa wawe ndabatumura hano, uriya mwuzukuru wawe mugende wajya kubana n'umukwe nakiyongerwa mukwe, kuko uriya ntabwo ari umukwe, uriya si umukwe wambara ubupantaro bwacitse. Ubwo wambwira ukuntu akaba harakecuru mukunda bakaba. Ariko iyo ubona uri kumbwirira nabi umukwe, umuvuga nabi, umukwe arakomeye. Ntukanukire umukwe, urumva muze? Kandi umwana wanjye jya umuha amahoro. Watwirukana ukatujyana he? Ariko ngo Tete Vidi, ndi Tete Vidi. Rukanka mukajya he? Nyungwe Saheri ntuhazi? Genda uhamagare ibyo byana byawe, icyo cyuzukuru cyawe n'icyo gikorwa cyawe, kwanza bibanze bize hano bimbone. Nzanira kandi n'agatebe. Ubona ukuntu uhagarika umusaza? Urabona ngifite imbaraga zo kujya nirwa mpaka. Arakubakiye, nkubakira amagorofa, uratunga, uratunganirwa, umeze neza, ntuvirwa. Umusaza bahamagara abantu babaza iki? Eh? Wagize ngo Ndakwimva, ndakumva. Wumvirije, shyiraho agatebe hano, shyiraho. Cara mwana mwiza. Ubundi wakwitwa Nyirakimotero ukazabyara abana bazima. Reba ukuntu bigandagaje nk'imishushwa. Fata mu mugongo, fata, najya yicara neza. Ntabwo nagushatse uri muto, none murandusha gukunda ngo icara aha. Urajya kwicara he? Icara aha. Yewe data, video ni inkorera akenge, hari ukuntu mba numva ndibukanyenyera neza. Arya ubundi mbwira, wambwira ukuntu uru rubyiruko rwawe rwose rwuzuye ahangaha? Hano ni muri aroferina, ndi pamu ndiki ntuze umbwira ngo narababyaye, ntagusatura njyaho umutwe njye nakumena. Nsobanurira, baje gukora iki ahangaha? Ni iwabo? Umuntu uramubyara ukarinda umukuza, akazana amabuno, akazana amabere, akajya mu ruhanga akiri iwawe. Naramabuye, naramabuye, ntabwo bishoboka. Nsobanurira, umbwirire rero. Ubundi kwanza hari ukuntu no kubyumva neza. Nsobanurira, mbwira impamvu aba bantu bari aha. Uyu twamubyaye na musaza we, tumubyara hariya, twababyaye ari barindwi, akoze twari imbeba. Muze, jya umera umwana amahoro, umubabarire. Urumva muze, umwana numuhoza ku nkeke, urumva bizagenda bite? Umuhoze ku nkeke, izagende yongere abyara undi, agaruke, muha amahoro aboneka ari kumwe n'ababyeyi, sibyo muze? Ariko wareka nkakubariza ikibazo kimwe. Iyi mpeta nambaye nayambitswe nande? Ni njyewe. Ni wowe. Imyaka tumaranye urayibuka cyangwa nawe uri nka babandi bo muri antikiti, ngo imyaka ngo umwana ngo namubyaye ngo amasaka yeze? Uri kuyibuka imyaka tumaranye? Ndayibuka. Naguteye inda cyangwa nayigutereye iwanjye ahangaha no muri izi mezirizi? Ni iwawe. None nimba ari iwanjye, umbwira ngo nimba tubyaye umukobwa w'igisosi nk'uyu nguyu ufite ibijisho wagira ngo ni amagorori, numvaga ari zahabu, ari diyama nimanukaniye hano ahangaha muri Nyungwe. None ndebera, do reba urumasa afite. Ubundi ahangaha waje gucumbika, nakubaza nyokerega abashaje nta mutamu uruhuye, muramurya imitsi. Udutoki naragurishije, amasambu yanshizeho, ngo ndakurihira amashuri, ngo diporome yanyu ngo asigaye ari abagabo. Urazana ubusore bucitse amapantaro, bwisutse imisatsi, bwitukura, bara ntabwo ari abasore. Kagaburirwa amazi. Umugabo mama, umugabo. Reba nk'uyu mwana, urabyara umwana ufite amajimbi, amajigara yarusha biraza, wagira ngo ni kazi rya Davis wo muri Rey. Na n'ubu ngubu ntabwo ndumva buryo ki waje hano muri uru rugo ugatwita inda paka no kubyara umwana, umwana akaba ari mu gihe cyo kwiga, akaba ari njye uriha amashuri, ari njye wita kuri buri kimwe cye. Nawe ntabwo muransobanurira. Uyu ni wo mwanya, ni nawo munsi mfite wo kugira ngo mumbwire ibyanyu byose bive umuzi n'umuzingo, kwanza banze menye aho biherereye n'ibyo ari byo. Sobanurira. Ntabwo muzengeye ikibazo mfite, narabyaye ndabyemera. None se umwana wanjye nzamufata njye kumujugunya igihe se nawe nta kintu ari kutumarira? Njye naje mu rugo rw'ababyeyi, ntabwo nagiye mu ishyamba, kandi umwana wanjye ndamukunda, sinamusiga. Ubwo rero ibyo kuba witotomba rekarekeraho, mbabarire. Kandi ukumva ko amaherezo ari ukuzana umwana wawe ugatembe hano, uri mu butembere hano, waje kwidagadura ahangaha rwose ni muri paradizo, uje gutura, uje kwande kwa papa Sonde Kanyota. Kanyota. Mama kwa Kanyota bazaba babatera madamu wirukanke kwa Kanyota. Ndavuze ngo mbare rimwe mbare kabiri mutakiri aho. Akareka, nta handi mfite ho kujyana uyu mwana, ntaho mfite rwose, mbabarire cyane. Aha naje nje ngo tubane, umwana wanjye yeye kubera umutwaro. Naguteye inda? Navukiye muri uru rugo. Wavukiye muri uru rugo? None warapatanye cyangwa uri muri bubyizi? Wavukiye aha? Navukiye. Urashaka kuba ye utumukane na nyoko, mutumukane na nyoko. Ndagira ngo nkubwire ngo ahangaha ni kwa Tete Vide, ntabwo ari kwa Biroso. Iso ntiyitwa Biroso. Umujyaneyo niba wanze kumujyanayo mutumukane mu byo hano. Ndagira ngo iwacu ni iwabo. Ubu impamvu yatumye mba nkwira kugira ngo nce agasuzuguro n'akanyaro muri uru rugo. Mbare rimwe mbare kabiri, no mu buzima no mu maraso ntawe umbereye aha ngaha. Si wowe ugira ngo umuntu azagenze gute? Tomoka, tanga umugabo wawe. Ndamusanga se ubundi niba ari umwana wanjye wajya Wajyaga kukamanika nende kumwe nawe vuba n'ibyo bikote wakapu. Ugomba kubatumura. Rwose uba ushatse nka nyina Marinka, kandi umubyeyi ikibazo arakiri gato, ndakwinginze babarira abana. Ariko si yo mbwira ngo ushatse uko nyina yashatse Marinka, ngo nibyaye ikibazo irakiri gata, kari ibyaye ikibazo n'ubyaye ikibazo, twebwe tubyara ibibazo gute ko twari bazima? Iyi mpeta uri kujya wayinyambikiye? Ndabyibuka. None wowe ko wanyimye se byasabye yuko ndenda kuza iwanyu nkasaba nkakwa. Erega wabyibagiwe wakoze ryanjye, reka n'ubundi wowe uri umukecuru wanjye sinkwanga pe. Ndakamure data mwunga mungu mu ndakamure data sinkwanga, ariko bari abana batumuke amenye ko nawe agomba kujya gushaka kuba ku rugo rwe. Nta mpamvu yo kundya imitsi kuva ngushatse kugera urabona ukuntu angana? Arangana na Mugega. Batumuke rwose muzehe, babarira umwana, bikorere ngewe dore ndashaje, umwana amara agahinda. Ibuka urukundo rwacu mubabarire. Harya ngo baca umugani ngo imbabazi z'umwana ngo zivahe. Ubwo nirengagize ko yambabaje, ariko urabona igisosi twari twabyaye igisupusupu, ujya ubona ukuntu gibura giteye n'amabengeza, nkireba ndetse nkamira amaritiro. Ibaze noneho umuntu wo hanze, ariko mpaka kikanseje narasuzuguritse. Ndareba ibishuru byanjye nataye ku mashuri, ariko uribuka yuko no muri primaire yazaga akambwira ngo babatumye igitabo cya Facebook, ngo babatumye igitabo cya Nottingham, ngo babatumye ngo igitabo cya Chelsea. Ibyo bitabo naza kubibaririza nkasanga ni amashuri. Uriya mwana wawe yatangiye ubunyabakera, ubuntu bw'ububandi. Ndikumva nta mubabarira, ndikumva nta mubabarira, ndikumva nta mbabazi na zimwe nabona. Tete Vide Kanyota, cyokora reka nkunda n'ibi bigeso byawe mwana we, ndi kukureba none nareba mu gihe cyokora twisazaniye neza, we dusazanye neza. Sinakubabaza rwose madamu wanjye, sinakubabaza. Urambwira se ngo mubabarire? Ubwo namubabarira ndamubona, ndamenya bagiye. Turajya kumushaka, nibiba ngombwa tubabaririze no ku mukwe tumubone. Ese ubundi uriya mukuzi wabo urinda umbwira ngo usibye kumubona aza ahangaha nkamutumura ko ntamushaka, njye nari ubundi ko ntanamushaka. Uyu waba urahazi cyaba ari icyomanzi kikanyicira umwana nabi. Turahabaririza, niba ngombwa tubaze n'inshuti ze mpaka tumenya aho umwana wacu yagiye. Ndabyemeye, umukobwa wanjye kumukurikirana, ariko nuko dusazanye, nuko imyaka dufite atari yo gusenya. Ubundi nanjye nakabaye byibura mfata umwanzuro nk'umuntu w'umusaza. Ndabyemeje, ariko ikibazo ubu nsigaranye ntabwo nzi niba agiye ku mugabo cyangwa agiye gutorongera. None umwana wanjye yabindaya ko nzi ko yari isugi, twari twaramwobohereje mu rubohero akajyayo, ntiwabimugireho inama? Cyangwa abaye nk'abakecuru b'iki gihe, niyo mpamvu umugabo atigeze amukunda. Dore dore dore, wigeze umwigisha imyeyo icyo ari cyo? Wigeze umwigisha guca imyonga kubure, amenya isuku yo mu rugo, amenya gusasa? Cyangwa niyo mpamvu umugabo atigeze amushaka? Nabigirane, warabaye umukecuru w'igicoco, dore ko ubutumbitse amajembere n'amajigo, wagira ngo nawe uri savembe. Mbwira. Narabimwigishije byose arabizi. Byose arabizi. Noneho reka njye kumukurebera rero. Guma aha mu rugo mukurikirane, njye kureba niba yagiye uw'umugabo cyangwa yagiye kuri cyomanzi, tumufatirane hakiri kare ataza kubikirara ari njye witiwe. Nikundira umukobwa wanjye reka wita. Uriya mukobwa yarambabaje, yarananuje. Ndabyibuka ariye niwe umubyaye, icyo gihe hari hapfuye imegeri. Ngaho genda. Genda mu nzu uburebe ibyawe. Jya mu nzu urebe ibyawe, ndaje mukuzanire. Komazari nawe. Amuzana njyewe. Yarutare. Mama, kujyana mwana wawe ngo wabyaye imbwa, nzabaho data tabaye kandi sogokuru nzakubakira etaje. Inka z'iwacu ziratashye, abiriwe iyo barinyakura, abimuhira barihanagura. Mwiriwe. We Kavuna. Ndagushaka hano. Ndagushaka. Nje ndaje ngubane nawe. Bane nanjye? None. Uziye mpamvu? Njyewe ndambiwe agasuzuguro ko kunyihisha buri munsi. Guhiga kuva kuwa mbere nkamara amezi angahe yose nkiga, umwana wanjye akaba agenze kungana gutyo. Ariko ntabwo nanze kugufasha cyangwa unampamagare. Ese ubundi bimeze gute? Noneho isaha n'uyu munota tuvukane ubu nyiraje mubane nawe. Uje utanamamagaye ngo nabyo mbimenye. Njye ntabwo naje. Nunguye se? Umva nkubwire, ntabwo nari guteguze, ni inshingano zawe yuko ngomba kubana nawe, Ababyeyi baranzengereje ngo ninjyane umwana ku mugabo wa ntenda. Izo nshingano tuba twaraziganiyeho nkazimenya. Mu gihe utazimbwe se uje gute? Naje rero menya ngo uyu munsi naje ngo njye mbane nawe. Ntabwo bigushobokeye. Turabana. Ibyo ntibikunda. Nta nubwo wabimbwa ngo mbyumve. Mu buhe buryo? Ntabwo wanungurana ikintu utakineguje ngo umve ko kiri bukunde. Ndi Imana. Umva nkubwire wa muntu we. Ndagasuzuguro nakavuyemo. Uyu mwana ni wowe naje ngo mbane nawe. Uranyumva neza? Genda gake ndabona uri kuzamuka cyane. Bite byawe? Urane bakohereje ngo uze nguyu unzane amateka. Umuhungu wawe namuzanye ngo njye tubare ko njye kuba umugore wawe. Nakubwiye ati siniteguye kuba papa w'umwana cyangwa se kugutunga.